Ndagusuhuje cyane wowe urimo gukurikira Abayo TV YouTube channel. Ndagira ngo nkubwire rero ko ibi bintu birindwi Imana itazabyitaho kuri wa munsi w'imperuka. Ndagira ngo bikurikire witonze maze umenye icyo ukwiriye gukora ndetse n'uko ukwiye kwitwara muri iyi minsi. Icya mbere, nisa akubaza uko inzu yawe yanganaga cyangwa ubwiza yarushaga izindi, ahubwo izakubaza abo wakiranye urugwiro ukabacumbikira muri iyo nzu yawe. Icya kabiri, ntabwo Imana izakubaza ubwoko bw'akazi wari ufite n'ingano y'umushahara wahembwaga. Oya rwose, ibyo ntabwo izabirebaho. Izakubaza uko witwaye muri ako kazi n'icyo wakoresheje umushahara mu gushyigikira ubwami bw'Imana no gufasha abakene. Icya gatatu, Imana ntizakubaza ubwiza bw'imyambaro wari ufite ndetse na moderi zigezweho wajyanishaga mu gihe cyawe. Oya, ahubwo izakubaza abo wambitse n'icyo wakoresheje iyo myambaro yawe. Icya kane, Imana ntizakubaza umubare w'inshuti wari ufite. Ibyo ntacyo bivuze rwose ku Mana, ahubwo izakubaza abo wabereye inshuti nziza bakakwigiraho kuyubaha bagahinduka ku bwawe, abo ngabo nibo uzabazwa. Icya gatanu, Imana ntizakubaza aho wari utuye, izakubaza uko wari ubanye n'abaturanyi bawe. Icya gatandatu, Imana ntizakubaza abo wabwirije ubutumwa bwiza byonyine, ahubwo izakubaza ibyo wigishije, icyo byahinduye ku buzima bwawe bwite n'umwanzuro wafashe. Imana ntizakubaza impamvu watinze gukizwa cyangwa ishuro waguye. Umwami nasanga uri maso, impanda ye uzayumva nta kabuza. Icyangombwa nuko azasanga witeguye kumusanganira. Umwami nasanga uri maso, impanda uzayumva nta kabuza, n'ukuri ijuru uzarita. Icyangombwa nuko uba witeguye kandi uhore witeguye. N'ukuri inshuti yanjye muvandimwe, ndagusabiye ngo Imana igushoboze kuba uwo yifuza kubawe. Irifuza kuba umunyamumaro, ukagira umumaro mu gihe cyawe, kandi ukorera Imana ugifite uburyo. Koresha uburyo yaguhaye ndetse n'impano yaguhaye mu gukorera Imana tugifite uburyo, kuko iherezo rya byose riri bugufi. Ni ukuri mureke dukore neza dushishikaye, duharanire gukiranuka ku gato no ku kanini, kandi tugira umwete wo kwezwa no kubana n'abantu bose amahoro, kuko uteshejwe atazareba Umwami Imana. Ndagira ngo mbibwire ko iyi ari cano y'ivuga butumwa ikaba yitwa Abayo TV. Hano twakira abahanzi, abavuga butumwa, abahanuzi ndetse n'abandi bantu Imana iba yahaye ubutumwa kugira ngo babutugezeho. Rero nimba utarakora subscribe kuri iyi channel, aka niko kanya kugira ngo ubikore. Kanda aho hasi mu ijambo ritukura subscribe, ubundi uhite winjira mu bana b'Imana cyangwa se mu bantu bakurikira Abayo TV. Dore ko ijambo ry'Imana rivuga ngo Abayo yabamenye kera. Imana rero yatumenye kera, nimuharanire kuba mu b'Imana yamenye. Muharanire gukiranuka, muharanire gukora neza, kuko iherezo rya byose riri bugufi. Murakoze, mbifurije kuzagira iherezo ryiza ry'abakiranutsi. Iyi ni Abayo TV YouTube channel.